Nizere ko ugiye kunzanira yanjye. Akira nawe. Atangira koga. Yatangira wese, mbabarira. Ubundi ndabigenza. Byose buhoro wa mukadoka. None ko nzi ko umugabo wawe yitondaga, ibyo bintu ndimo ndumva ngo arimo arazana indaya mu rugo iwawe, ibyo bintu nibyo koko? Nyamara uperereze neza, wasanga baramugiriyeyo. None se meri, kugira ngo tuve twambaye ingute nk'izo zawe, ninde uzatureba, uzatwirongorera se basi tubimenye? Jya umumbwira ma, ni ukuri ntabwo twakambara nkawe. Ariko ntabwo Ntabwo wishisha. byakunda. Nararumbije, nararumbije. Murampa yanjye rero, muranjyana. Uri n'indaya ukaba utarava aha ngaha, sohoka bakaze mwerekesha. Ariko Wanyoboje inkoni y'icyuma dale, ku mutima kure niwo wibera igisambu siza gukwishyuza. Kado, waramutse. Mwaramutse nawe. None se ko ari wowe ukoze ibyo mvuga, abakobwa ntibarabyuka? B'abakobwa wapi, ntabwo barabyuka. None se saha izi ngizi, saa 4, ntabwo barabyuka? Sha mabuja, ntawamenya rwose, ntabwo barabyuka, sinzi nanjye rwose. Baje kumbera ikigeragezo abana b'abakobwa. Ntabwo barabyuka, imodoka bayogeje? Imodoka nayisoje kabisa. Umva, njyewe ubu ngubu ibi simbyumva rwose, ntabwo mbyumva, simbyumva. Muracyaryamye, vayo hano, vayo hano, vayo hano. Bagira ukuntu icara aho ngaho, umaze kwigira gutya, reba ukuntu umeze. None se meze ma, wabaye iki? Vayo hano. Twakoze Eh? iki? Ubu ngubu mu by'ukuri mugiye hehe mumeze gutya muri iki gitondo? Rero ukuntu mwiyambitse nk'indaya, mubyutse muri za menware. Mama, kugira ngo twambare nk'uko wambaye. Bose ninde watureba? None Kugira ngo natwe twambare nk'uko wambaye. Ubu murabona Kuko twe muzavamo ntabwo abantu. turi abababye. Ubu muzabavamo abantu, umusore uzatinyuka Twari turi kureba. akabebenguka mwambaye gutya, nenda atazadavuga ko nabyaye narumbije. We, ureba ko mwiyambitse nka za maraya koko, ubu nararumbije. Ma, nawe ujye ureka kubyuka utubwira nabi bigeze aho Ubu icyumba ngaho. cyanyu mwagisashe? Mwese uriya mukozi azajya akora iki? Umukozi azakora Wamuzaniye? imirimo yose, anabasasira. None se umuhemba? Ubu noneho Umuhemba? murajya mubwira aba bamesera n'amakariso. None ahubwo se atamufite wese yakora iki? Si umuhemba? No. Ariko Simbyumva, uwo muco nubaho. Mugomba kubyuka mugakubura, mugasasa Ntabyo icyumba tuzi, cyanyu. ntabyo tuzi. Mugomba guhera kuri iyi saha, nta mwana undengana. Iryo ni ihohoterwa nawe, ni No. ihohoterwa. Mugomba gukora. Asesi nk'ubumere koko ko abaturamukiye atubwira nabi. Ari si umureba mwana? None se abashaka Watuzaniye kutwicisha umukozi imirimo? Natwe reka mani, wowe ugomba kutwitaho nka mama wacu. Ahubwo ashaka kuzatwica tukiri Uratwigisha abana imirimo bamwe yawe. tuzakura. Ntabwo watwigishije gukura, ntabyo tuzi. Jya utubwira neza kugira tunabimenye basi. None se ujya tubigenze gute? Ubu ngubu murumva mumaze kundenza amavi, mugeze muyagejeje mu gatukura nyine. Ubu ntacyo nyivuze imbere yanyu. Oya, nta kintu. Ntabwo ndi mama wanyu, Mama, sinababyaye. waratubyaye, ariko nawe ni ukuri jya ureka. Urimo kuduhohotera. None ko mushaka Umukozi kurya? ashinzwe. Ntabwo mukenera kurya. Simwe kuki mubyuka nyine? Ngaho reba nk'uyu nguyu si bwo abyutse. Zabyutse none ko wowe utaba umuvuga, wagira ngo uranatwanga. Nimba ari uko ukunda umuhungu wawe, uzabitubwire. Si byabagendekeye. Ariko mukarusha mwana wawe. Abagendekeye. Iyi mwana wawe. Abana b'abakobwa saha izi saa 4 bakiryamye. Aho se umukozi ashinzwe iki? Tugomba None se kumuha. Nawe ubundi se yari aryamye? Ah, Ujye umenya ko nkuruta. Ese none ugiye no kuzankubita? Isemeri byagenze Uri bite? kuncecekesha. Jya urebera bashiki bawe ukuntu baba bazindutse biyambitse nk'indaya. Ubundi ubu bagiye gutega, bagiye. Aho Sema, se turi kugira ngo twambare indaya. ingutiya n'izo zawe, ninde uzatureba, uzatwirongorera se basi tubimenye? Jya umumbwira ma, ni ukuri ntabwo twakambara nkawe. Ariko pe. ntabwo Ntabwo wishisha. byakunda. Nararumbije, nararumbije. Umva, ayo magambo muri kumbwira sinzi ayo ariyo. Ndavuze ngo koza ibyombo vuba vuba. Ma, uriya Reba mukozi ukuntu mwiyambitse abyoza, Mwajya ariko uriya No, mukozi najya abyoza. kukupa kupa. Iyo ibyo Nawe ariko turajyana kubyoza. Mwose mwose iki? Umva, Nawe wowe se amajoro nawe tujyane. yawe, mwabana mwe muranze murananiye, amajoro yawe nawe. Ma, nawe ariko Ubundi muri hehe utaha mu gitondo? None se Ma, ma, wagiye ureka. Nawe naze tujye kubyoza, nawe naze. Uriya ni umuhungu afite ibyo ari gukora. Ma, umuhungu se we ntabwo agira. Ntabwo afite amaboko. Nawe afite amaboko. Woze sha, mugire vuba. N'ubundi kubera icyo ari Ntabwo ngwino, ahubwo nkwereke akantu ujya kubera kunzanira icyo sha. ari ukunda. Banza nkwereke akantu ujya kunzanira. Nimurangiza muhite Ugaruka wose bino. No, Niba meri musigaye mumucomesha, sinzi. Hanyuma aragaruka byose. Ma, nawe ariko Koze inzara zanjye kumva. No, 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 mwindataho inzara. Mama, none se ujya uduha amafaranga yo Muzareke kurya. kuzikoresha? Ko murya ngo ntabwo muzindutse munywa ibikoma. Ukaduhita ugaruka ubyoze, njye ntabyo ndi bwose. Jya gukupa gusa. Umva rero muramukazi wanjye, igitumye nguhamagara ni uko ngiye gupfa n'agahinda. Muzabona ngiye mu muhanda nikubita hasi mpite mpfa. None se ma ko mbona ufite agahinda kenshi mu maso, byagenze bite ko umpamagaye umbwira ngo abana ngo bakunaniye? Sobanurira neza. Wowe uravuga abana bonye yaba ari abana gusa, uzi papa wabo we none hagiye kunturitsa umutima, asigaye ataha yasinze agatahana n'indaya. Umutima ubu ngiye kwiyahura. Ubu ngubu nje kukubwira ko urura rugo ndusezeye, utazongera kumbara nka muramukazi wawe, musaza wawe agume wenyine n'abana be kuko bose barananiye. Suzi uko uriya mukadogo naza byoze wankuriye. Aho se wowe nusingiye telefone yanjye ndayiha. Mama ariya byoze uriya mukadogo rwose. None se mama Ive, ibintu mbwira ku mugabo wawe nibyo koko cyangwa uramubeshyera? None ko nzi ko umugabo wawe yitondaga, ibyo bintu ndimo ndumva ngo arimo arazana indaya mu rugo iwawe, ibyo bintu nibyo koko? Nyamara uperereze neza wasanga baramugiriyeyo. Ko nsigaye mbona abakobwa b'iki gihe basigaye bafite ibintu bakenyereyeho. Kurikirana neza umenye amakuru. None se ubu ungiriye inama yihe? Nje kubikubwira kuko nenda guturika umutima. None se njyewe inama nakugira, waganiriye na papa Yvette, muricara hamwe umugisha inama y'ibintu ari gukora, wumva ko kuko ari we mu mutwe we nawe ntatuma nanamuvugisha. Nose ubwo urumva ari we? Nose mbere ntabwo twazaga mu rugo rwanyu rumeze neza cyane. Icyo nakubwira rero, perereza umenye amakuru. Umugabo wawe si gusa bamugiriyeyo. Akira nawe wowe. None se ubundi yoza atangira koza. Yatangira koza mbabarira. Nose ubundi ndabigenza. Byose buhoro wa mukadogo azakira. Yewe mama Ive, nagira ngo nyuze aha ngaha ngira ngo numve ukuntu ibintu byawe bimeze, ariko inama nakugira nuko twafata amasengesho. Ejo bundi kuwa gatanu dufite amasengesho ku itorero ryacu. Nakugira inama ukazinduka ukaza tukabyereka Imana, tugasenga Imana ikaduhishurira. Rero ndimo ndatinda, nari nyuze aha ngaha kugira ngo numve ibyawe. Mukama urakoze. Yego. Urakoze, Imana iguhe umugisha. Bye nyine singwerekeje. Yego. Ugendane n'Imana. Akayira kava mu Rwenda rekaza. Ariko sundika ngo igihe twagendeye turagarukira he uri kunjyana? Tugiye hari imbere hari amarozi. Igihe twagenda nta ntubashe no guhagarara ubundi ahantu tugiye urahazi. Ngwino tugende abakerega hano ndahizereza. Yewe ndahizeye. Ayawe yo rwose ndayarya bigora. Tugende ndahizeye hano. Nganyine genda tugende ugende. Tugende ndahazi yewe ndahazi hano. Hano. Ariko wirosha twahageze mu marogi, twagiye mu marogi hano ari amarogi y'abakera hajya. Nizere ko mutari bwongere kumpera, nizere ko mutongera kumpera ku marogi. Ibintu n'ibiki bigenza bite? Nizere ko mutongera kumpera ku marogi. Aka kararizariye. Akayira ko ku muhanda. Mwe muceceke ariko twumve ibyawe. Akoze hano habaye. Biye ubundi bite byawe? Amen. Ubundi bite byawe? Mujyane iki gisasa mu nzu. Iki gisasa mu nzu. Twaramutse gisasa. Ubundi yimara nawe turebe ubundi biba bitebyaye. Bitebyaye. Nta vanga ntago ari iwanyu. Mutama yayanjye. Aya wese wahinze. None nizanye hano nje gukora iki? Waje nyine kwa Mari. Ese mwana hano byagenze bite? Uza mwana wese nzi ni waturutse. Waje kumari. Murimo murasakuza. Njye numvikanye n'umugabo amafaranga anzana hano nzi ko tuje muri rogi. Murampa yanjye rero muranjyana. Uri n'indaya? Ukaba utaravanga. Soka bakaze mwerekesha. Ariko bite? Nizera kujya kunzanira yanjye. Uracyari hano. Uracyari. Bagara kubata.